humvikanye inkubi y'umuyaga, yamara kugwa muri cya cyobo, najya kubona nkabona bapfiriye muri cya cyobo. Sigaho gukinisha ubugingo n'urupfu wa mugabo, umenye kurwa mu rwobo kandi uzarupfiramo nabi. Umwuka yambwiye ngo nimwihumurize, ariko ibije bigiye kubashyira ku karubanda. Hagiye kuba isaka rikomeye cyane, isaka rikomeye cyane. Nicyo gituma abantu bayo Imana ibahaye ayandi maso yo kureba. Ni wowe afande mukuru. Turabashuje bene data, nshuti z'umusaraba, Imana ibaha umugisha aho muherereye hose. Abakunzi b'iyicano, Imana ibaha umugisha, ubuntu bw'Imana burushaho kuganza mu mitima yanyu. Turabakunda. Shalom. Reka rero dusenge Imana, tubagezeho message y'Imana, kandi nuyumva ujye uyigeza ku bandi, kuko umuntu wese ni inyunganizi ya mugenzi we, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Mana, turagushimye mu izina rya Yesu. Uhabwa icyubahiro kubw'uyu mwanya uduhaye wo kuganiriza abantu bawe ubutumwa. Nyemerera rero ijambo ryawe rigira imbaraga, kandi ijambo ryawe rigira ububasha. Umwuka wera tuyobore kuva dutangiye kugeza dushoje. Uturinde kongera cyangwa kugabanya, ahubwo tuvuga ibyawe neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nk'uko mubizi, hari abatanzi. Amazina yanjye nitwa Munyarubuga Vedaste, ndi umugabo, ufite umudamu n'abana 3. Nkorera umurimo w'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda. N'ubundi ivugabutumwa ryanjye ntabwo rishingiye ku idini. Mvuge ngo ni ubutumwa ndi gutambutsa ni ubw'abapantekote, ni ubw'abagatolika, ni ubw'abangirikane. Oya, ahubwo ubu butumwa burareba umuntu wese witwa yuko ari ikiremwa cy'Imana, kandi umuntu wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda ubu butumwa buramureba. Turihuta rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umubwiriza. Dusome n'igice cya 10, turasoma n'umurongo waho w'8. Dusome twumve icyo ijambo ry'Imana riri kutubwira. Haranditse ngo ucukura urwobo azarugwamo, kandi umena urugo inzoka izamurya. Ucukura amabuye azakomeretswa nayo, n'uwasimwe zimushyira mu kaga. Umurongo wa 10 kutubwira ngo intorezo iyo igimbye nyirayo ntayityaze, abakwiriye kuyongera amaboko, ariko ubwenge bugira akamaro ko kuyobora. Imana idufashe cyane. Ucukura urwobo azarugwamo. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Wakwibaza utese uru rwobo Imana iri kuvuga ni rwobo ki? Burya hari abantu bari gucukura urwobo, kandi urwo rwobo bari gucukura bakaba bagiye kururwamo, kandi ntawe uzabasha kurubakuramo. Ni ukuvuga ngo hariho igihe umuntu abaho akamenya Imana, akamenya Uwiteka, akamenya n'icyo amushakaho, ariko yarangiza akarenga ku byo Imana imushakaho, ahubwo we akikorera ibyo yishakiye. Uwo nguwo arimo aracukura urwobo, kandi urwobo ari gucukura agiye kururwamo. Hariho igihe umuntu abaho ugasanga ni umukozi w'Imana, ariko icyaha cy'ubusambanyi cyaramugize imbata. Ugasanga umuntu arasenga buri munsi, yewe ugasanga aratanga n'ubuhamya bw'ibitangaza bikomeye Imana yamukoreye, abantu bagafashwa, ariko afite icyaha
cyamubase. Burya nubwo uri gusenga, nubwo uri gukora umurimo w'Imana, icyo cyaha cyakubase ni urwobo uri kugenda ucukura, kandi ikigiye gukurikiraho ugiye kurwa muri urwo rwobo, kandi ntawe uzabasha kugukuramo. Hari igihe twebwe nk'abigisha duhagarara imbere y'Imana, tugahagarara n'imbere y'abantu, tugasoma ijambo ry'Imana, twarangiza tukarigoreka, kandi tukarigoreka tubizi, tukica ibintu nkana kandi tubizi. Abantu bamwe bakemera yuko ibyo turimo ari inzira nziza, yemwe bakanadushyigikira. Ariko ndimo nkubwira ngo urwo ni urwobo uri gucukura rwo kugoreka ijambo ry'Imana, kandi ugiye kururwamo, nta muntu uzabasha kurugukuramo. Nimvuga ubu butumwa, nabonye abantu barimo gucukura inzobo nyinshi. Imana ibimpaye iri jambo, kandi za nzobo bamaze kuzicukura, nabonaga barimo bazicukura. Hari ukuntu bacukura tuwarete, noneho abantu bamwe barabyumva ku buryo hari uburyo uri hasi muri tuwarete abasha kuzamura itaka, kurura umugozi, itaka rikazamuka, noneho hejuru hakaba uwundi uryakira akarimena, akongera kohereza cya gikoresho kikajya kuzamura irindi, ariko bikoreshejwe na wa wundi uri gucukura. Noneho nagiye kubona mbona humvikanye inkubi y'umuyaga. Iyo nkubi y'umuyaga yari irimo urusaku rwinshi. Iyo nkubi y'umuyaga yari irimo inkuba nyinshi, yari irimo imirabyo myinshi, ariko biza bitunguye abantu. Ngiye kubona mbona uko ba bantu bari bari gufashanya bacukura ibyobo, nabonaga bacukura ibyobo ari abantu batandukanye. Nkabona wa wundi uri hejuru aguye muri cya cyobo, asanzemo wa wundi uri hasi, kandi yamara kugwa muri cya cyobo, najya kubona nkabona bapfiriye muri cya cyobo, babuze ubwikura muri cya cyobo. Niho umwuka yampaye iri jambo ngo bwira abantu bumva ubutumwa, ubabwire yuko izi nzobo abantu benshi bitirirwa izina ry'Imana bakomeje gucukura bagiye kuzigwamo, kandi ubabwire yuko nta muntu uzazibakuramo. Nabonye abapasiteri n'abashumba benshi bagwa muri izi nzobo, mbona abahanuzi benshi baziguyemo. Imana irambwira ngo rega ntabwo bitinze, izi nzobo abantu benshi bagiye kuzigwamo, kandi irambwira ngo bikitwa uyu munsi abantu benshi bazabirebesha amaso, babone yuko iby'Imana yavugaga byari ukuri. Niho Imana yampaye iri jambo riri hano muri iki gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ngira ngo dusome abantu barusheho kumva neza icyo Imana iri kuvugana nabo muri uyu mwanya. Mu by'ukuri ubu butumwa nahawe burakomeye cyane, ariko ni ukuri ni wowe bureba, kandi ni ukuri icyo mpamya neza niwumva icyo Imana ikubwira ugahindukira, Imana irabasha kukugirira neza. Ijambo riri muri Ezekiyeli ibice 14, murongo waho wa 19 kugeza hepfo kwa 20, handitswe ngo cyangwa se nateza icyorezo muri icyo gihugu nkakibavushirizamo amaraso kubw'umujinya banteye, nkagicamwa abantu n'amatungo, naho Nowa na Daniyeli na Yobu baba bakirimo. Ndirahiye ko batagira icyo barokora, ari umuhungu cyangwa umukobwa, gukiranuka kwabo
kwakiza ubwabo bugingo gusa, niko Uwiteka avuga. Imana iturengere. Hari abantu ujya usanga bavuga bati Imana ntiyaduteza ibyago, Imana ntiyateza ibyorezo, ariko Uwiteka avugiye. Njya nkunda kubivuga ngo aka ni akanwa k'Uwiteka. Njyewe mbivuze mwavuga muti ni runaka wabivuze, ariko iri jambo ry'Imana iri tubona ni akanwa k'Uwiteka. None akanwa k'Uwiteka Imana karatubwiye ngo cyangwa nateza icyorezo muri icyo gihugu nkakivushirizamo amaraso. Nkakivushirizamo iki? Amaraso. Ngo kubw'umujinya banteye nkagicamwo abantu n'amatungo. Kubw'umujinya banteye nkagicamwo abantu n'amatungo. Ngo naho iki gihugu kizaba kirimo Nowa na Daniyeli na Yobu. Nowa na Daniyeli na Yobu, aba ni abakiranutsi Imana yemera. Ngo naho cyaba kirimo Nowa na Daniyeli na Yobu, ufite amatwi yumva ubu butumwa abwitondere. Ngo gukiranuka kwabo ngo kuzakiza ubwabo bugingo gusa. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo bwira abantu, babwire yuko agakiza nta muntu ugasangira n'undi. Agakiza ni ak'umuntu ku giti cye. Ni ukuvuga ngo niyo yaba ari umugore n'umugabo, hariho igihe umugabo agira agakiza ariko umugore akabaho nta gakiza afite. Kandi Imana irambwira ngo impamvu mu itorero hahoramwo imivurungano ngo nuko harimo ibice bibiri. Imana irambwira ngo ibi bice bibiri bitarimo, abantu bitwa yuko ari abakristo gusa bakijijwe, bahuza umutima, babyumva kimwe, ariko kubera ko harimo ibice bibiri, niyo mpamvu umuntu ashobora kuba ari mushumba agashyiraho itegeko ashingiye ku kuba ari mushumba, ariko atayoborwa n'umwuka wera. Hakaba hari undi witwa ko ayobowe afite umwuka wera, kandi umwuka wera ari muri we. Mushumba yavuga ngo bikwiriye kumera gutya, umunyamwuka ati iri joro ibi bintu Imana yabinyeretse bitari byanaba, inyereka n'ubundi ko ibi bintu bitari byo. Intambara zigatangira zityo. Na n'uyu munsi izi ntambara ziriho mu matorero hirya no hino ziriho, ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Imana niteza icyorezo, niteza ibyago, ikavusha amaraso. Abantu bavuga ko Imana itica, Imana irica rwose. Imana irica. Hari abantu bigisha ngo Imana ngo ntiyakora ibibi. None niba itakora ibibi, kuki yavuze ko ku iherezo izahana abanyabyaha? Ni ukuvuga ngo rero Imana rwose irica. Bibiliya iravuga ngo irica kandi igakiza, ishyira ikuzimu igakurayo. Noneho ngo nivusha amaraso mu gihugu, ngo icyo gihugu kikaba kirimo Nowa na Daniyeli na Yobu, ngo abo bakiranutsi batatu ngo ntabwo bazavuga bati Imana, ngo batakambire igihugu bavuge bati turengere. Ngo gukiranuka kwabo kuzakiza ubwabo bugingo. Agakiza nta muntu ugasangiye n'undi. Sigaho gukinisha ubugingo n'urupfu wa mugabo. Umenye yuko ubusambanyi winjiyemo bugiye kukuroha mwa rwobo nabonye. Umenye yuko ubu bujura winjiyemo bugiye kukuroha mwa rwobo nabonye. Kandi wa mugore we uca inyuma y'umugabo wawe ukumva ntacyo bikubwiye, kandi ukajijishiriza mu masengesho uti none se n'ubundi ati ko batabibona. Imana yarabibonye ukimara kumva ubu butumwa, ukimara kumva iyi message. Umenye yuko ugiye kurwa mu rwobo kandi uzarupfiramo nabi, kandi abantu bose
bazamenya yuko n'ubundi wapfiriye muri ruriya rwobo kandi iherezo ryawe ni ukurimbuka. Bantu b'Imana, abantu twishingikiriza ku bandi, nimureke dukizwe ku giti cyacu. Wijya kurebera ku muntu runaka, nurebera ku muntu runaka ngo si nguriya se ngo si umuhanuzi ngo ntiyabikoze, ngo si pasiteri ngo ntiyabikoze, ndagira nkubwire ngo n'uru rugendo ntabwo uzarusoza. Ubu muri iyi minsi nabwiye abantu mu minsi yashize, ndababwira ngo Satani nawe yarangaje kandi yangaje abakozi be mu murimo w'Imana. Haravuga tumva mu murimo w'Imana harimo abahanuzi, namwe mugende. Arangije abahereza impano z'ubuhanuzi, abahereza impano zitandukanye. Barangije binjira mu murimo w'Imana, barahanura bakuzura, ukabona barimo baratitira baruzura umwuka, ariko impano bafite ntabwo bazihawe n'Imana. Iyo abakozi b'Imana barondora nabo bararondora, ibyo abakozi b'Imana bakora nabo barabikora, ariko igihe kiraje kigiye kwerekana umuntu uwo ari we. Ibi ngibi twabihanuye kuva kera, abantu bakabipinga bakavuga batese ibi bintu bizasohora ryari. Ariko niba Imana ikomeza gushimangira ijambo yavuze, ryajya gucogora mu bantu, Imana ikongera ikazana abantu bo kwibutsa ati nimwibuke ibyo navuze. Ntabwo Imana ijya yibagirwa icyo yavuze, cyangwa ngo ibashe n'ubundi kwivuguruza ibyo yavuze. Cyakora iyo abantu bahindutse, Imana nayo irahindura. Niba yabavuzeho ibyago, Imana ifata bya byago yabavuzeho ikabihindura kubarinda no kubagirira neza. Ariko ikibaje giteye agahinda nubwo abantu bihumurije, umwuka yambwiye ngo nimwihumurize, ariko ibije bigiye kubashyira ku karubanda. Ntabwo bizagutinya ngo nuko uri umushumba uyoboye abandi, ntabwo bizagutinya ngo nuko uri pasiteri, ntabwo bizagutinya ngo nuko uri umuhanuzi ukomeye. Oya, ntabwo bizagutinya ngo nuko nguri ngo apotre runaka. Ndagira ngo nkubwire ngo hano imbere hari umunzani ugiye gupima umuntu wese. Hari icyiciro cya mbere cyatambutse cyo gupima abanyetorero, n'icya kabiri kiraza. Hagiye kuza icyiciro cya gatatu cyo gupima abantu bitwa yuko bavuga Imana, kandi iki cyiciro cya gatatu umuntu uzakirokoka azaba ari we. Data wa twese yambwiye ngo hagiye kuba isaka rikomeye cyane, isaka rikomeye cyane, kandi umuntu wese uzafatanwa forode ntabwo azihanganirwa. Nituvuga forode, aba bana wabyaye hanze witwa umukozi w'Imana ukajya kubeshya abantu, Imana igiye kugufatana na forode zawe. Ndagira ngo nkubwire ngo ibi bintu ugenda ukora wihishahisha, ukihishahisha, ukaza ukajijisha, ugatanga amafaranga menshi mu rusengero, bakagufata nk'umukozi w'Imana, ibintu byaracitse. Noneho rero hagiye kuza isaka rikomeye cyane ritazagusiga. Iri saka nufatanwa na forode zawe ntuzatakamba. Wahawe igihe niwacyitaho, wahawe igihe cyo kwihana, wahabwa igihe cyo guca bugufi, ariko ntiwabyitayeho. Noneho igihe kiraje kigiye kukwerekana. Wowe uneze amatwi ni wowe ubwirwa. Habwirwa benshi ariko hakumva beneyo. Ijambo ryatubwiye ngo Nowa na Daniyeli na Yobu naho baba bari mu gihugu ntago bazatakamba ngo Mana ibi bintu bikureho, ngo ntabwo Imana izabyemera, ahubwo ngo bazakiza ubwabo bugingo. Ariko koko tujye dusoma ijambo ry'Imana. Mu gihe cya Nowa Imana yarimbuye iriya si, ubundi irokora Nowa ngo agirire umugisha ku Uwiteka Imana, ariko abandi bose bapfa nk'ubushwirire. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yahanaga kera n'uyu munsi iracyahana, kandi Imana yakubitaga abantu ikabakosora n'uyu munsi iracyakubita abantu
bayisuzuguye. Uzi yuko hari igihe kigiye kuza kigakosora umuntu wese wavangavanze ibintu by'Imana, kikamushyira kuri gahunda. Ikibabaje nuko abantu benshi bazaba bamaze kugera aho batabasha n'ubundi guhindura ibintu ngo bihinduke, kuko hari igihe amazi arenga inkombe ukaba utayatangira. Nuko nguko ibintu bimeze muri iyi minsi. Urasanga umutambyi, urasanga umukristo, urasanga abantu barabivangavanze. Wibaza umukristo n'utari umukristo bikuyobera, ariko abazi Imana yabo nimukomere. Banyamasengesho, banyamwuka nimukomere, Imana irabashyigikiye. Nabonye Imana itanga, nabonye Imana itanga amaso ku bantu batandukanye. Imana irambwira ngo igihe tugiye kwinjiramo, umuntu w'impumyi n'uri kureba ibikezi utareba neza, ntabwo ngo ashobora kuzagitambukamo. Ngo nicyo gituma abantu bayo Imana ibahaye ayandi maso yo kureba aho abandi batareba. Njya nkunda kubivuga, umuntu w'Imana aba afite kureba aho abandi bantu batareba. Haleluya. Hari umugabo witwaga Elisa. Buriya nubwo umuhanuzi muri iyi minsi ateshejwe agaciro, nubwo umuhanuzi muri iyi minsi n'ubundi yambuwe ijambo, nubwo umuhanuzi muri iyi minsi ahindutse igishungero, ameze nk'uri mu kato, ariko umuhanuzi w'ukuri atari umuhanuzi w'ikinyoma, anafite agaciro aho bunakera hose. Burya hari ikintu kizabaho kizatuma uriya muhanuza ahabwa iki agaciro. Elisa bajyaga bamusuzugura kandi ari umukozi w'Imana, ariko ngo umwami w'i Siriya ngo akajya agambirira kugaba ibitero mu gihugu cya Isiraheli, ariko ngo Elisa wiberaga i Dotani yari afite yandi maso. Imana ikamwereka imigambi iri gucurwa, ibitero bitari byaza. Ngo Elisa akagenda akabwira umwami ati nyaboneka ubikore gutya, dore ibintu bigiye kumera gutya, inama zamaze gucurwa, n'ubundi ugiye kwatakwa. Akamenya uburyo yirinda. Ngo biba rimwe si kabiri si gatatu, biba inshuro nyinshi. Ngo bigeraho umwami w'i Siriya ahagarika umutima, haravuga ngo ninde umena amabanga yacu tuvugira mu murere. Ariko ngo baza kumenya yuko nta muntu uva muri bo, ahubwo ari umuhanuzi witwa Elisa, ubasha n'ubundi kubabwira ibintu byose. Ngo yohereza ingabo nyinshi zijya kumufata, ariko Elisa arasenga ngo bahuma amaso bamugezeho. Uwo mwanya Imana ibahuma amaso. Ariko Mana, ndashimira Imana itagereka abantu bayo. Njya nkunda kubivuga, iyaba Imana igenda igakorana nanjye ari uko inyuze ku muntu runaka, ubu buno tuba twaratakaye. Ariko iyo wubashye Imana ugakora ibyo gukiranuka, aho waba uri hose mu mahanga, Imana irakwemera. Igihugu cyose waba urimo, Imana irakwemera. Ni ukuri twabonye Imana itugirira neza mu gihe abo twari twishingikirijeho badutaye. Twabonye Imana itugirira neza mu gihe imiryango yari ibaye nk'itujugunye. Haleluya. Ariko Mana, iteka ryose njya nkunda kubivuga, Uwiteka we ni ukuri, uri afande mukuru ibihe byose. Ni wowe afande mukuru, ni wowe mukuru w'abafande bose. Tuzahora tugupigira saluti kuko wakoze ibikomeye ibyo umwana w'umuntu atabashaga gukora. Iyaba twahuraga n'Imana ari uko tubanje kunyura ku muntu runaka, twatakara mu mayira. Uru rugendo hari abatunyukanyuka bakatugenda hejuru, yewe tukazarambarara aho ngaho bikarangira bityo. Ariko turashimira Imana iza ikavugana natwe, Imana ikorana natwe,
yewe bamwe bakanavuga bati ntituri mu murongo, ariko Imana ikadusanga twiryamiye, ikaduha ibimenyetso, ikatwereka yuko iri kumwe natwe, ikatwereka yuko itadutaye, ikatubwira ngo nubwo muri mu ntambara, nubwo muri mu bihe bigoye, ariko ndi kumwe nawe. Ibimenyetso bifatika bikaza bigaragara byerekana yuko Imana iri kumwe natwe. Iyo tubabwira Imana, ntabwo tubabwira Imana twumvanye ba Simoni, ntabwo tubabwira Imana twumvanye ba Matayo, ntabwo tubabwira Imana twumvanye ba runaka na ba runaka na ba Daforoza n'abandi. Turababwira Imana twebwe ubwacu twiboneye, Imana twamenye ikatwiyereka imbona nkubona. Hari igihe cyabayeho nkayasenga nkavuga nti Imana wanyiyeretse nanjye nkamenya yuko nkorana nawe, ariko igihe cyarageze Imana iranyiyereka ndayibona. N'uyu munsi iyo mvuga Imana ntumvanye abandi, ni Imana niboneye. Ucukura urwobo azarurwamo. Uru rwobo abantu bari gucukura ni ukuri nibagabanye gucukuriza inzobo, kandi twasobanura yuko gucukuriza inzobo ni ibintu abantu bari gukora binyuranye n'ubushake bw'Imana. Izi nzobo muri gucukura rero mugiye kuzigwamo n'abafatanyabikorwa bose mufatanyije, kandi nta kizabarokora. Ariko ukimara kumva iyi mbuzi, ni ukuri ca bugufi wihane, usaba Imana imbabazi, Imana irakubabarira. Ufite abana mu gasozi ukagira ngo abantu ntibabizi, ariko Imana yarabibonye. Uca inyuma y'umugabo mwashakanye ukajya gusambana n'undi mugabo ukagira ngo abantu ntibabibona, ariko nyamara Imana irabizi. Wamenyereye kunywa inzoga wihishe ukumva ntacyo bikubwiye, nyamara ibyo byose Imana irabibona. Niyo mpamvu utari warwa muri uru rwobo, hindukiza umutima wawe, Imana irakubabarira. Nyemerera dusenga Imana. Dufite byinshi byo kuvuga, ariko reka tube duhiniye ahangaha, kuko n'ubundi turacyari kumwe. Ibyo kuvuga Imana yarabiduhaye, n'ubundi ntacyo twayishinze. N'uzapfa wese azapfa yisize. Izi mbuga nkoranyambaga abantu benshi bamenyereye yuko abazikoreraho bose ari abo gusebanya no kuvuga ibintu bidafite umumaro, no kumva ibyadutse byose babyinjiramo. Iyi cano y'amakuru y'Ijuru TV ntabwo ari iyo kujya kumva ibyadutse ngo reka natwe twinjire muri iyi nkuru ishyushye, ahubwo twebwe dutegereza icyo ijuru riduhaye tukagitangaza. Iyo ntacyo riradutangariza, dufite ijambo ry'Imana yashyize muri twebwe, turaritanga kandi naryo rigafasha abantu. Iyo bibaye ngombwa yuko tutavuga ijambo ry'Imana, dufite n'ubuhamya, nabwo turabutambutsa kandi nabwo bugafasha abantu. Aho muri nimuhezagirwe, Imana ibasenderezeho imigisha. Turabakunda nshuti zacu aho muri hose. Reka dusenge. Mana yera yo mu ijuru, turagushimira ineza yawe n'urukundo rwawe udasiba kutugirira. Ni wowe uvuga bikaba, iyo utegetse birakomera. Nyemerera Uwiteka murengezi w'ubugingo bwacu, ukomeze intambwe zacu, udushyigikire Mana, kandi uyu murimo waduhamagariye udushoboze kuwukora neza, tutavangavanga nk'ab'iki gihe. Tuzi yuko niturangiza uyu murimo uzadushimira yuko twawukoze neza. Ngaho Mwami, ubu butumwa ni burokore abagabo n'abagore, burokore abasore n'abakobwa bari bagiye kurwa mu rwobo, kandi bitewe n'ibyo bahagazemo uyu munsi. Urakoze rero. Ngaho Mwuka Wera nashorere imbuzi y'ubu butumwa, ayigeze kuri bene bwo. Bisabye Imana nizeye kubikoze mu izina rya Yesu, amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Turabakunda. Shalom.